Alright, welcome back hani kuri Ndak TV. Agafime tujye kubagezaho kitwa A Perfect Pairing. Cari gubwe neza kuko na agafime karyoshye cyane. Filime yacitangira umukobwa witwa Lola, bari umukozi w'igitangazo wakoraga mu mujyi wa Los Angeles. Akaba yarakoraga muri company icuruza umuvinyo. Bahita batwereka ari kuganira n'umugabo witwa Hamish wari ufite restaurant kandi ari n'inshuti ya Lola. Ahita agira inama Lola ko yajya mu mujyi wa Sydney muri Australia, agahura n'umucuruzi ukomeye witwa Hezo Vogue, akamukuraho isoko ryo kujya mwohereza umuvinyo kuko nta muntu abafite muri Amerika kumwohereza. Umunsi ukurikiye bahise batwereka ari kujya ku biro bye, ari kumwe n'umwe mu bo bakoranaga bagenda baganira. Lola ahura na bosi we atangira kumushima ko ari umukozi mwiza ndetse anamwibutsa ibindi agomba gukora. Ubwo Lola yahise aganiriza wa mushuti we bakoranaga ibya wa mucuruzi wo muri Australia. Wa mukobwa bakoranaga yakomeje amubaza byinshi kuri uwo mucuruzi. Bigeze nijoro Lola yaratashye ajya gusangira n'ababyeyi be n'izindi nshuti z'umuryango. Ngo papa we n'izo nshuti ze batangiye kumubaza ibijyanye n'ubuzima bwe bw'urukundo. Lola yahise ababwira ko yigeze gukundana n'umusore gusa ko bamaze imyaka ibiri baratandukanye. Nyuma bashyitsi batashye, papa we Carlos yaramwegereye amubwira ko akeneye kongera akagerageza ibyo gushaka umuntu bakundana. Ariko Lola yakomeje amubwira ko umutima we wababaye cyane, akomeza avuga ko atazongera gukundana vuba. Umunsi ukurikiye agiye ku kazi nk'ibisanzwe, ageze yatungurwa n'uko wa mushuti we yakoresheje inama bosi we, ariko umubwira ku byo wa mucuruzi ukomeye wo muri Australia. Bosi we ariko ntiyari azi ko igitekerezo cyaturutse kuri Lola. Ubwo bosi we yahise anemeza ko ari wa mukobwa wundi uzajya guhura na wa mukire muri Australia. Ibintu byahise bibabaza cyane Lola ahita anasezera iyo kampani. Ubwo Lola yahise agenda afungura kampani ye ikora ibintu bijyanye no kohereza ibicuruzwa hanze y'igihugu. Gusa yari akeneye umukiriya wa mbere w'umucuruzi bakorana. Yahise yigira inama yo kujya muri Australia akaba hafi ya wa mukire bamurangiye, maze akamukuraho isoko. Yabiganirijeho papa we, gusa papa bamubwira ko ari kure, ariko birangira amushyigikiye ko azajyayo. Ubwo Lola yafashe indege yerekeza muri Australia. Agezeyo umuntu wari umutwaye yasohoye ibikapu, gusa kuko byari biremeye yahise bikubita hasi. Mu gihe Lola ari kwitegereza muri ya nzu azabamo, yahise abona umusore ubamo hatangira kuganira nawe. Nyuma gato hahise haza wa mugore w'umucuruzi ukomeye witwa Hezo Vogue. Lola n'ibyishimo byinshi yahise atangira kumubwira ibya ya kampani ye ko yifuza ko bazajya bakorana akajya amwohereza umuvinyo. Gusa wa muherwe yahise amuca amazi amubwira ko niba aricyo kimuzanye yakwisubira aho yari aturutse. Lola yahise abura uko bigenza, asaba ko yahakora nk'umukozi usanzwe kuko yabonaga nta yindi nzira afite yo kwiyegereza uwo muryango. Uwo mugore w'umuherwe yabanje kwanga, gusa nyuma agira aramwemerera. Ahitamo wa musore witwa Max ngo abe ari uzajya umwereka ibyo azajya akora. Bahise bamuha akazi ko gukora mu ifamu y'uwo muherwe. Umunsi ukurikiye ubwo Lola na Max bari mu modoka baganira, Max yamubwiye ko agomba kwitondera ibisimba byitwa kangaroo biba muri iyo famu. Gusa Lola yahise yishima kuko aba yikundira ibisimba. Bageze imbere imodoka ihita ibapfira aho, bahita batangira kugenda n'amaguru urugendo bari basigaje. Ubwo bakomeje kugenda baganira, Max abamuha ingofero ye. Ubwo byageze ku mugoroba bamwereka aho agomba kurara. Bukeye aho bakoranaga baramubwiye ngo aze bicarane aho bari gufatira amafunguro ya mu gitondo. Gusa bari basize agasimba ku ntebe ngo naza akicareho, ariko byari uburyo bwo kumunyuzura. Max yahise ahagera ahita atangira kumwereka ibyo agomba gukora byo kugaburira amatungo. Gusa byakomeje kumutonda kuko yajyaga kugaburira aya matungo, ibiryo byazo bikamucika bikagwa hasi. Ubwo hashize akanya Lola abonye uwo mubosi w'umudamu ahita amwegera atangira kumwiganiriza, gusa agamije kuzamukuraho rya soko ryo kuzajya mujyanira wa muvinyo. Gusa wa mubosi yakomezaga amubwira ko nta gahunda yabyo afite. Hashize akanya Lola ari kwigendera muri ya famu, Max yahise aza aramuterura. Gusa byari ukubera inzoka yari igiye kurya Lola. Ibintu byahise bituma Lola atangira kumwiyumvamo. Ubwo bigeze ku mugoroba yahise ajya koza muri toilette ahita ajya no kuryama. Bukeye asubira mu kazi ke gasanzwe, yahise acikwa akoresha imashini nabi ahita atera amazi wo mu bosi hamwe na Max. Ibintu byahise bituma bosi arakara cyane. Ubwo Lola yahise abona ko ako kazi atazagashobora, ahita atangira kuzinga imyenda ngo yisubirire iwe muri Amerika. Ahita asaba Max ko yamutwara ku kibuga cy'indege. Ubwo Max yahise afata imodoka aramutwara. Gusa bageze imbere imodoka yarongera apfa, bahita batangira kugenda n'amaguru basubira kuri ya famu. Bakomeje kugenda baganira, Lola amubwira ubuzima bwe bwose, ari nako ubona ko bagenda baba inshuti cyane. Bigeze nijoro Lola yahise abakorera ikibazo cy'amazi bari bafite atarageraga muri dushe yahamwe bararaga na ba bandi bakoranaga. Ibintu byahise bituma abakozi bandi bamwiyumvamo. Bukeye Lola yahise abwira Max ko yafashe umwanzuro yuko atagitashye. Max biramushimisha ahita anamuha impano y'ingofero. Bahise batwereka muri Amerika hamwe Lola yakoraga wa mukobwa wamugambaniye bosi we yaramumereye nabi batacyumvikana. Ubwo no muri Australia aho Lola yari ari yakomeje kugenda akunda Max mu buryo budasanzwe, akajya amurunguruka aho ari gukorera. Bigeze ku mugoroba abakozi bose na wa mubosi bahuriye ahantu hamwe bariryohereza. Max atangira gucuranga gitari mu bitunguranye, Lola yahise aririmba bose barumirwa kuko yari afite ijwi ryiza cyane. Ubwo bakomeje kuryoherwa ari nako bose baririmba. Bukeye Max yahise amubwira ko Lola yazamuwe mu ntera kuko abasigaye akora neza akazi ke ko kwita ku matungo.
bigeze ku mugoroba Lola ari kwitemberera yasanze Max ari hafi ya piscine agiye koga ahita asaba Lola ko yamusanga mu bakoga nawe nta kuzuyaza yahise amusanga gusa wabonaga urukundo rutangiye kuba rwinshi kuko bakomezaga barebana mu maso uwo mbose yaciyeho ababonye bari muri piscine yahise amwenyura ubona ko yishimye umunsi ukurikiye bari bapanze ko bari butware moto gusa Max ntiyari azi ko Lola azi kuyitwara Lola yahise amwemeza arayitwara Max asigara yumiwe ubwo bahise bagenda ahantu mu ishyamba n'amaguru biganirira Max amubwira uburyo kera yari umuntu mubi akaza kuza kuba umuntu mwiza bitewe n'uko mama we yahise arwara kanseri ibintu byahise bituma ahinduka bakomeza baganira ubona rwose baryohewe bigeze ku mugoroba ba bakozi bakorana na Lola bamusabye ko yaza bagasangira inzoga ari nako bibyinira ubwo bakomeje kuryoherwa ubwo ni nako twahise tumenya ko wa mubos avukana na Max gusa Lola ntiyari abizi uwo mubos yahise abwira Max ko yabwira Lola uko yiyumva kuko abamaze kubibona ko Max asigaye amukunda cyane gusa Max amubwira ko igihe kitaragera ubwo Lola yaranyoye arasinda atangira kubaza Max uko amufata Max yahise amubwira ko hari icyo ashaka kumubwira gusa abonye ko yasinze aramwihorera bukeye Lola yagiye gusangira na Max ibiryo bya mu gitondo ubona ko afite isoni kuko yari yasinze biteye ubwoba Max yahise amusaba ko yamuherekeza bakajya gutembera ahita amujyana ku ruganda rw'umuvinyo gusa Lola ntiyari azi ko iyo mitungo yose ari ya Max na mushiki we gusa Max yakomeje kumwihorera ntiyabimubwira bigeze ku mugoroba bakomeje kuganira gusa Max yajya kubimubwiza ukuri ubwo Lola akabazanya ikindi kiganiro ubwo byaje kurangira banasomanye bukeye Max byamwanze mu nda ahita amubwiza ukuri ko imitungo yose iri aho ari iye na mushiki we kuko ababyeyi baba barapfuye gusa ko adakunda ko abantu bose babimenya Lola byahise bimurakaza arigendera gusa hashize akanya wa mbose wa kera hamwe yakoraga muri Amerika yaje kumwirebera muri Australia aje kumusaba ko yagaruka akamumushara urenze uko uwo yari afite gusa Lola yahise amuhakanira amubwira ko atazongera gukorana nawe ubwo Lola yahise anabwira Max ko agiye kwisubira muri Amerika agakomeza kwikorera ubwo yahise atangira gusezera ya matungo hamwe n'abakozi bandi bakorana ahita yigendera bahise batwereka yarageze muri Amerika yaranafunguye ibiro bye asigaye acuruza umuvinyo yahise ategura ibirori byo gufungura iyo kampani ye yanagabanyije n'ibiciro Max yahise amutungura aza muri ibyo birori aje kumusaba imbabazi ku byabaye byose Lola yahise amubabarira baranakundana birangira banakoze n'ubukwe ari no agafime kacu karangira wakoze kudukurikira turagusaba ushyireho comment utubwire niba wayikunze unakore subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'udufime tukuza tubagezaho yari Ndark TV bye bye.